Yes, reka nongere ngo suze ngo ni kaze nkwifuriza kugubwa neza arose shote mukundwa rero kuri uyu munsi wa none tugiye kuba twarebera hamwe amwe mu makuru tugezeho ndetse n'amakuru rwose ababaje kandi anateye agahinda ku muhanzi w'umunyarwandakazi bita Clarissa Karasira wamaze kwigarura imitima y'abanyarwanda benshi si abanyarwanda gusa ndetse n'ahantu hose ageze baramukunda cyane kandi n'ubundi yamaze kuba yarenga imbibi z'u Rwanda dore ko n'ubundi ubu ngubu abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubundi ahatuye we ndetse n'umugabo we tugiye kuba rero twagarukaho kuri iyi nkuru dore ko inkuru inababaje ndetse inateye agahinda dore ko natwe itugezeho muri kano kanya inkuru ivuga ko n'ubundi Karasira yakoze impanuka tugiye kuba rero twabirebera hamwe kugira ngo nawe usobanukirwe byinshi kurushaho gusa rero mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru n'ubundi ibabaje kandi inateye agahinda kuri Karasira reka tubanze tugaruke ku buzima bwe bwihariye hariye gato cyane ku mateka ye ndetse tuhite tunagaruka no kuri iyi nkuru n'ubundi natwe itugezeho muri aka kanya ndetse nini nkuru iteye agahinda. Clarissa Karasira yavutse 1997 byumvikane ko n'ubundi afite imyaka 26. Clarissa Karasira n'ubundi ni umuhanzi akaba n'umwanditsi w'imivugo ibindi rero wabasha kuba wamenya kuri uyu mudamu n'umudamu ndetse akaba afite ndetse n'umwana yaje gushaka rero muri 2021 nibwo yaje kurushinga ndetse aza no kuhita yimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhanzikazi rero Clarissa Karasira n'ubundi afite indirimbo nyinshi cyane dore ko n'ubundi yanigaruriye imitima y'abantu benshi dore ko mu ndirimbo zimwe afite iyo bita Kaze Neza, Angelina, Ubuntu, Ku Munara, Nimukongeze, Rwambyaye, Tabara, Ndagukunda, Njye nawe mu mitima ruraremara urukerereza ibihe uwacu ndetse n'izindi nyinshi cyane yagiye aririmba zitandukanye dore ko n'ubundi afite indirimbo nyinshi ntago azivuga ngo zirondore. Ikindi wabasha kuba wamenya kuri uyu muhanzikazi Clarissa Karasira yavutse n'ubundi nk'uko twamaze kubikubwira mu gihe mu 1997 avukira i Masaka mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo. Ni umuririmbyikazi ukunzwe na benshi mu muziki wo mu Rwanda by'umwihariko mu njyana ya gakondo dore ko n'ubundi ariyo akunze kuririmbamo. Yatangiye umuziki mu mwaka wa 2018 yahoze ari umunyamakuru kuri radio na televiziyo zitandukanye zo mu gihugu cy'u Rwanda. Clarissa Karasira yize mu bigo binyuranye arangiza yisumbuye mu ndimi n'ubuvanganzo kaminuza aza kwiga ibijyanye n'itangazamakuru muri Mount Kenya University. Nyuma y'umwaka umwe amaze yiga itangazamakuru yaje kurisubika atangira kwiga ibijyanye na politiki mpuzamahanga mu mwaka wa kabiri muri kaminuza yigenga ya Kigali iyerekana. Urumva ko rwose afite amateka menshi cyane dore ko ari umwe mu banyamuziki bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse akundwa n'ingeri zose cyane ndetse akaba yaramaze no gufata izina ritari ritoya dore ko n'ubundi kugeza ubu ngubu abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko twamaze kubikubwira. Muri Gicurasi muri 2021 Clarissa Karasira yaje kurushinga na Sylvain Didjoy wari usanzwe atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byaje kuba ngombwa ko na Clarissa Karasira yimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo asange umugabo wiwe. Yageze muri Amerika tariki ya 7 Ugushyingo mu mwaka wa 2021 akaba abarizwa muri Leta ya Maine we n'umugabo we ifasha bayo Sylvain Didjoy. Rero reka tuhite tugaruka n'ubundi kumanuka n'ubundi kuko yaje kuba yakora Clarissa Karasira ndetse nini nkuru iteye ubwoba yakomeje kugenda ibabaza benshi. Mbere yuko tuyigaruka n'ubundi reka tubanze tukwibutse ko n'ubundi mu mwaka wa 2021 aribwo yari yakoze impanuka. Reka nayo tuyirebere hamwe mbere yuko tugaruka kuri iyi ngiyi yamubayeho kuri uyu munsi wa none. Yaherukaga gukora impanuka mu mwaka wa 2021 rero dore ko inkuru dukesha ikinyamakuru yego.com gikora hano mu gihugu cy'u Rwanda ari cyo cyari cyayanditse kigira giti umuhanzikazi Clarissa Karasira wamenyekanye cyane hano mu Rwanda muri ndirimbo zitandukanye ziganjemo izitanga ubutumwa bujyanye n'ubuzima busanzwe ndetse n'imibanire y'abantu. Yatangaje ko ejo ubwo yari arimo gufata amashusho y'indirimbo ye nshya yakoze impanuka yoroheje aho yavunitse no kubera urugendo rurerure yari amaze gukora ajya aho amashusho yari arimo gutunganyirizwa. Ni nyuma y'uko Clarissa Karasira yari amaze gushyira hanze amwe mu mafoto yafatiye aho yari arimo gutunganyiriza amashusho y'indirimbo ye nshya.
aya rero niyo mafoto n'ubundi yaje kuba yashiraho nyuma y'uko akoze iyi mpanuka n'ubundi akaza gusitara ino rero rikaza kuba ryagira ikibazo kugenda rero bikaza kuba byamugora nyuma y'uko Clarissa Karasira ashyize hanze aya mafoto yayaherekesheje amagambo akurikira yagize ati uyu munsi twiriye mu misozi ibishanga n'uruzi kubw'indirimbo nshya ndi kubategurira kubera n'urugendo rurerure cyane navunitse ino ubwo se murayiteguye koko iyo rero niyo mpanuka n'ubundi yaherukaga kuba yamubaho mu mwaka wa 2021 dore ko n'ubundi yashize imyaka ibiri atarakora impanuka gusa kuri uyu munsi none rero yaje kuba yakora impanuka ndetse n'impanuka mbi kandi n'impanuka yakomeje kugenda ibabaza benshi dore ko mubabashije kuba bamenya aya makuru byababaje cyane dore ko benshi bakunda uyu muhanzi ari we Clarissa Karasira iyi mpanuka rero ntago twavuga ko ari impanuka yoroheje nanone ntago twavuga ko rwose ari impanuka yari iteye ubwoba dore ko n'ubundi itamukomerekeje cyane ni impanuka rero Clarissa Karasira yabereye aho yari ari hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa rero we ntago yaje kuba yabikomerekeramo cyane impanuka rero ukuntu byari byagenze ni imodoka zagonganye imwe rero ica hejuru cyane gusa rero Clarissa Karasira nawe yari ari aho hafi agerageza kuba yakiruka kubera ko iyo modoka yamurenze imucaho hejuru kubera ko impanuka n'ubundi yaribereye aho hafi yari ari gusa rero nawe kubera kwiruka yahise asikira avunika ikirenge gusa rero urumva ko n'ubundi atari impanuka iremereye nanone ntago wavuga ko rwose ari impanuka ntoya kuba yaravunitse ikirenge bitewe no gusikira ari guhunga iyo mpanuka n'ubundi yaribereye aho ngaho kubera ko n'ubundi bivugwa ko ngo imodoka yamuciye hejuru yari imaze gukora impanuka mu gihe yageragezaga ngo ayihunge rero nibwo yaje kuba yasekira aza kuba yavunika ikirenge natwe rero niyo makuru ari kutugeramo aka kanya ko Clarissa Karasira rero yakoze iyo mpanuka ari n'amakuru rero twari twifuje kuba twakugezaho gusa rero niba ari ubwa mbere nawe warubanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ugire ibihe byiza n'Imana ikomeze kubana nawe hasta la vista ciao ciao.